ariko sheri reka nkubwire uzukira tukimenyerana nabona uri umusore mwiza uri umusore uzi gusohoka icyo ari cyo wambara neza nsigaye mbona uziko maze nsigaye mbona uri kwambaye ibintu by'ibishati ibintu by'igofero nsigaye mbona wasaza umeze nk'umushangwe uziko ngenge nicanga ikintu cyatuma mbana nk'igisaza wibagiwe ko ndi pastor kuburi pastor sinjye nako narizi kuri umuntu twika narizi kuri igipastor kera rero buriya ni umusore natwikaga narizi kuri wese nuko twabanye nkabona uri kijangwe de bikabutura wambe dore ibishati n'ibigofero uziko ushaje agenge mbona gitera na type yanjye je narinzi uko mbere wari umusore mwiza uri boga uza kuneta wambaye neza none twarashakanye wabaye kijangwe n'ugisohoka nuzi ahantu babyinira nuzambika cupa bakanywera sigaye mbona warahindutse turasohoka dusohokera mu nzu y'Imana turabyina tubyinira Imana ibyo nagabyo byanze rero je narinzi uko twika kuno nageze hano ngasanga uri pasteur rero ujye ukambeshya je nizi sabi jya bimbabaza hano urumva mbere narinzi ko uri umuntu twika uri umusore w'umusirimu waje kwakira ibyukiza kutabimbwiye mbere se mbana nawe narinzi ko uri umuntu urenze rero nasigaye mbona uri gube ibigofero narikira kera twashima Imana yankoye umva none ngewe ari nge mbona nkumva nakurambe nkumva no kumuza no guhumira uri kinyacyaro wajya ngo so nashatse oye warambeshye narinzi ko uri umuntu w'umusirimu nakuzanye nzi kuri mudiakoni kazi nzi kuri umwana ngewe usenga muhagaze gatoya kuvuga uri guseka kandi bari kubwira amagambo mabi umva se unamucyuriremo ariko unamucyurire uyobe wona mukuye wa urabyubera kandi tangiye kwibagiza iyo nakwemera ninde muntu ninde ari kukwemera subundi ninde muntu uzakwemera wasabye 50 umva mwongere tuyo gatangiye mufite umwana madame ari ndangamirwa tugiye gatangiye mufite umwana mufite umwana muvugana rwacu ari ku mabuno y'abana barabizi se tabaca